cream cheese yacu rero iratunganye. Urabona ko ntago ari amazi cyane kandi nta nubwo ifashe cyane kuyisiga ku mugati biroroshye. Niriwe neza bakunzi b'igikoni Janvier Veggies Kitchen. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ni ibiki wakora mu gikoni cyawe ubyikoreye ukabisiga ku mugati utiriwe ujya kugura. Njya mbona abamama benshi bakunda kumbaza ni iki nasigira umwana ku mugati, breba yarayihaze, mayoneze, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko hari ikintu mutari muzi, mwari muzi cream cheese. Cream cheese ni fromage wakwikorera mu rugo itagusabye ibintu byinshi, igusaba gusa amata, inshyushyu isanzwe, si ngombwa ngo ugure za nshyushyu zihenze, n'indimu n'umunyu gusa. Tugakenera n'agatambaro cyangwa se akayunguruzo ko kuza kuyungurura. Bikorwa bitereka nibyo tugiye kureba mu kanya. Ufata isafuriya ukayumutsa, bibaye ari isafuriya itaribati cyane, isafuriya ifite peseri biba byiza kurushaho, gusa isafuriya yose yabikora ariko ifite peseri iba nziza kurushaho. Amata, togota amata yawe. Iyi ni litiro y'amata, turakoresha indimu imwe gusa. Mu gihe tugitegereje ko amata yacu abira, tugiye kuba dukamura indimu. Amata yacu yahiye, icyo dukora turagabanya umuriro ase nk'ari kubirira hasi, noneho ubundi dushyiremo akadimu. Hanyuma tugende tuvanga buhoro buhoro. Ku bantu bazi gukora tofu, ibi ngibi barabyumva cyane, biroroshye. Bijya gusa cyane nk'uko wakora tofu. Nk'uko mubibona, amata yacu atangiye gucikagurika. Ibi bintu rero biri gufatamo nibyo biri buvemo fromage yacu yoroshye cyane, turi busige ku mugati cyangwa wakoresha nka dipping iyo ari yo yose. Akaba ari fromage yitwa cream cheese, kandi cream cheese ni fromage ihenze cyane iyo ugiye kuyigura mu ma supermarket, ku buryo buri wese atabasha kuyigondera. Kandi bisaba amata n'umunyu n'indimu gusa nta kindi, nta nubwo bigoye kubikora. Ubu rero tugiye kuyungurura uru ruvange rwacu, dutandukanye amazi na fromage byacu. Ahangaha buri wese akoresha ikimworohereye cyangwa icyo abona bitewe n'ibyo afite mu gikoni cye. Ngiye gukoresha aka kadobo gaturukamo fromage, nako ndakifashisha mu mitekere yanjye ya buri munsi n'aka kayunguruzo. Ubu rero tugiye kureka fromage yacu ihore, iruhukemo gakeya, hanyuma niza kuza guhora. Turabona gushyiramo umunyu, ariko rero turanayisya kugira ngo yivange cyane. Ahangaha aya mazi yacu ntabwo twahita tuyamena kuko dushobora kuyakenera kongeramo utundi dukeya mu gihe fromage yacu ije kuba ikomeye cyane, ugenda wongeramo duke dukeya kugira ngo ize kuba yoroshye, mbese nk'ikintu wasiga ku mugati. Fromage yacu rero imaze guhora,
bategereje iminota hagati ya 15 na 20 ubu noneho twayisya tukanayiha icyanga dushaka kwigira bitewe n'icyo dukunda murabona ko rero ikomeye cyane cyangwa se igagaye aha niho twifashisha twatuzi twavuyemo kugira ngo itaza kuba ifashe cyane igomba kuba inoroshye kuko ikintu usiga ku mugati igomba kuba cyoroshye niyo mpamvu bayita spread ugenda wongeramo utuzi duke dukeya duke cyane kugira ngo utaza gucikwa ukayigira amazi cyane ahangaha rero niho twongeramo umunyu fromage yacu irarangiye kandi iraryoshye cyane aha rero niho ku muntu ukunda utuntu tw'uturungo cyane ushobora gushyiramo agapersile agatunguru agatungurusumu cyangwa n'utundi twatsi ukunda utwo ari two twose fromage yacu rirarangiye ubu ngubu nuku nimba wajyaga ubona fromage muri supermarché ukabonaho ngo fromage à tartiner ubu wayikorera mu rugo rwose urabona ko nta bintu bihambaye isaba urabona ko iroroshye kuyisiga ku mugati ku bantu bafite frigo rero yamara n'ukwezi kose nta kintu cyayangiza ku bantu badafite frigo ushobora kuyikoresha nk'iminsi nk'itatu ntacyo yaba gutya rero ukaba wikoreye fromage idafite produit chimique mbonye ko ibintu dukoresheje ari ibintu biri naturele gusa kandi bidahenze dukurikije rero ukuntu ari nziza rwose nta cyatuma udahindura ikintu wasigaga ku mugati wakikoreye bigutwara amafaranga makeya cyane n'umwanya mutoya cyane cream cheese yacu rero iratunganye urabona ko ntago ari amazi cyane kandi nta nubwo ifashe cyane kuyisiga ku mugati biroroshye nuko wasigaho na breba cyangwa ikindi kintu ubutaha rero tuzakora ibindi bintu twasiga ku mugati ariko bikoze muri avoka kugira ngo rero ubone izindi video zacu z'ubutaha please kanda kuri subscribe kandi unashare inge video zacu murakoze cyane naho ubutaha